Uri kubyumva? Kuba Kevin Kade yibera iwabo bivuze ko ari uburara? Ariko nizere ko ibintu mwatebyaga ataba iwabo. Yarabivuze nawe, wabyivugiye. Aba iwabo mu rugo. Yego, nise ni ikosa, hari ubwo yari yashaka. Avuye iwanyu ugiye gushaka. Wigereranya. Bureka rega, hari ukuntu Bigeranya. Bureka. Hari ukuntu ushyigikira umuntu kandi nawe uzi ko ibyo bintu ari amakosa. Bavuye iwanyu ugiye gushaka. Naho ngine njyewe nari ngiye guhiga ubuzima. Use wavuye iwanyu ugiye gushaka. Yari yegereye akazi we. Wari we, ariko iyo mikino muzana niyo wari wegereye akazi. Wigereranya abana bo mu bakire n'abana b'induki, nibyo waba ukoze, ushobora kugwa mu mutego wo kugereranya abantu b'indushyi. Abahungu b'indushyi n'abana bafite iwabo babitaho neza. Man. Kandi ntibakakubeshye buriya. Ako man, ariko reka mbabaze. Hari imiryango shafi. Bureka, bureka. Urancecekesha. Wa man, wakurira iwanyu mufite Yarago. inzu igeretse inshuro 20, nkakurira iwacu tuba muri chambrette, ibyo mubikiza iwanyu gusa. Wakurira iwanyu mufite inzu igeretse 20, nkakurira muri chambrette, ubwo ni ubukire bw'iwanyu, nanjye mfite ubukire bwacu nakuriyemo. Hari ikintu mwitiranya, kumva ngo nimba iwanyu mukize birabareba, nanjye mfite ubukire bw'iwacu. Uri kubyumva? Kuba.